Kangugize ukuri Sabe neruye pe najuru nkeneye Imana yo izampangira ivuga ati gaga ukwiriye kujya hano bitewe nuko nguko ijuru ryo kangugize ukuri ntaryo nshaka pe mva reka none uzajya hehe nyuma yo gupfa nzajya kwa Satani nyine ivuga cyane nditukumva nzajya kwa Satani nyine aje gusangura ibintu nzajya kwa Satani nyine niyo kuri dade byabye mu Pakistan undi nawe umundi muhanzi ngunda no wire uriya witwa ngo tingula abure tingula ha inguru fata umwana wawe se mukobwa ko nakuzindukiye wala nari hamazigiye dari narakubona kuri fo akakana kuzanye nakahe mula sahote imisaya. Mungu akikupa $1000 Imani iguhaye dolari 1000 manake anakuambia unibebe $100 kukanisa nukuvuga ngo bikubwiye ngo idolari 100 zinjaniye kwishenge na hii 900 njo yako iyo majani 9 niyo gwawe arawe Ngiye Kigali none aha wapi wowe musaza ubu ngiye Kigali none aha numvishe umusaza ngo abahungu banje ngo bafite ntuze ngo 200 kuri konte gusa byonyine ngo niyo ngo basigaranye yonyine gusa nibwo bakimushyiraho ariko navuze nubwo agiye gutangira ibintu by'inzi bacyuho none aha ntari kirasa asanze mu ikipe uburongeye kumushyira cyo gitoki nikizabura bakinyi nk'abanga y'igihembura nk'urubambye ngo kamemo urugendo ruhire nyabu Baby, cola my body. Oh my baby, cola my body. Oh my baby, bad boy to another level. Shona neza ngwere kibitendo, digi pepe go kiri mama pendo. Tuwe kore non, ibindi ni kesho. Cola my body. Oh my baby, cola my body. Oh my baby. Numwami w'amajyepfo amubonye amajyepfo bavuga reko bundi bafasha muri iyi minsi indirimbo nyarwanda zijimije ngenzi kiragaragara nzimurikemo umucyo reka sasa mbasobanurire iyi ndirimbo ngo umwami w'amajyepfo iyo agiye muri gahunda zawe kuzihandoringa mbese kwita ku byawe ni karahabutaka baby makeup urayisubiramo ko mugenzi uko waje umeze arakuvanaho makeup nango murabyumva ni umwami w'amajyepfo mbese havuganira mu gutunga intoki doratunga intoki when I handle your matter iyo ninjiye mu byiwawe ngewe ntago ugenda uko waje kuri sound zirenze nk'izimbata mbese namwe nyine muzi iryo jwi ry'imbata haya hari ubundi ibintu mbura uko mbivuga kuri sound zirenze nk'izimbata